Imana ngo iramwiyerekera amubwira ngo sohoka tuvugane nawe. Hari umaze iminsi wibaza ngo ntawe uzaragwa ibyawe. Abrahamu ngo arasohoka, agisohoka Imana iramubwira ngo reba hejuru. Arareba aravuga ngo ubonye iki? Mbonye inyenyeri, urubyaro rwawe ruzangana na ziriya nyenyeri. Aramubwira ngo reba hasi, areba hasi aramubwira ngo urubyaro rwawe ruzangana n'uyu musenyi. Abrahamu ngo yongera kumva ijwi ry'Imana. Niwo munsi yamubwiye ngo, aramubwira ngo nzakomeza isezerano ryanjye nawe, muri iki gihugu nzakiguha nguhe ngihe n'urubyaro ruzakomoka mu rukiryi rwawe. Abrahamu ngo yumva iryo sezerano, yongera kandi kugira ibyiringiro ku bw'ijwi ry'Imana. All of you, you know the history of Abraham. Once God called Abraham, he didn't know it. Mugakomeza urugendo, nabo ngo baramwemerera. And then God sent the angels to that man Abraham, and he saw and he feels some connection with Holy Spirit connection, and he said, please, may I have something for you so that you can feel strong and believe. Mani imbaraga zawe zirakomeye, zirakomeye. Mani imbaraga zawe, mani imbaraga zawe zirakomeye, zirakomeye, zirakomeye. Uracyari amana ahara marira wayahinduye umunezero. Umva ngwereke, Imana iratuzi. God knows us. Niyo twicaye Imana iratuzi. Even when we sit, he knows Niyo us. tugenda Imana iratuzi. Even when we were walking, he knows us. Ngo barinjira, They entered. Abrahamu ngo aratabaza arabwira ati mwihute mufate ikimasa kibyibushe mu kibage mu gitekesha amata, hanyuma muze twakire abashitsi. Abraham commanded, just take a bull and just have a food for them. We have to receive them. Ngo baje kugenda, Once he left, bamubwira ijambo. they said, Baramubwira ngo, they said, igihe nk'iki a day, another time like this, uzaba ukikiye Sara azaba abyaye umwana w'umuhungu. your wife will be having a young boy. Bamubwira ijambo rikomeye nashatse kuvuga. This was the strong word I just want to say. Baramubwira ngo kubera isezerano tugiranye nawe, They said, because of the covenant we are making, ubaye sekuruza w'amahanga, you are a forefather of all nations. ntukiswe Aburahamu, wiswe Aburahamu. You no longer Abraham, you are Abraham. Sarayi ntakiswe Sarayi, yiswe Sara. Your wife Sarai will not be Sarai, Kubera ko ari nyirakuruza w'amahanga, because he will be the foremother of izina all rirahinduka. nations. The name changed. Imana ijya gukorana natwe rero, Once God wants to use us, itwita amazina. he transforms our name and Imana having a ikwita new name. izina rishya muri uyu God mwaka. have given you a new name. Iyo Imana ijya gukorana natwe, When God is working, He's going to work itwita with izina us. mbere y'ibindi bihe byose, He called us in a new name. byaba bitagaragara mu maso y'abantu, In whatever circumstance, when it is invisible, byaba to the people, bitemewe mu maso y'abantu, even if it is not accepted with the people, ariko Imana yo itwita izina bikurikije uko itwemera n'icyo tugiye gukora. just for His calling, He gave us a new name. Rero uko Imana itureba bitandukanye n'uko abantu batureba. How God sees us is totally different. Buriya abantu How batwita amazina bakurikije uko batureba. our people name us a name how they are Imana physically nayo itwita amazina ikurikije uko itureba. seen. And God called us in a new name how He sees us. Ntiturebera mu bisekuru, He can't see in our history. iturebera mu bisekuru by'ijuru, He just saw us in iturebera mu the mugambi Father w'ijuru. in heavenly kingdom. Duhe Imana icyubahiro. Let glorify Lord. Haleluya. Hallelujah. Iturebera mu mateka y'ijuru. He looked us in the history of heaven. Niyo mpamvu itwita amazina atandukanye n'ayo bise batwita. That's why He named us a totally name to that of heaven or what. Imana yabwiye Yakobo, God told Jacob, iramubwira ngo kubera ko wakiranije Imana n'abantu, kubera ko wakiranije Imana n'abantu, ntuciswe Yakobo ahubwo wiswe Isiraheli. because you are faithful to me, you will not be called Jacob, you are Israel.
kubera imana yari ikomeje amasezerano yayo kuva kuri Aburahamu, imaze kumwita Aburahamu yita Yakobo ko atakiswe Yakobo, ahubwo yiswe Isiraheli. Because God upheld the covenant, all the promises he had with the Israelites. He said, you no longer Jacob, you become Israel. Hallelujah. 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 Imana iraduteturuye iyo mwijuru iratwibutse imiganira satani ihiwe kubusa nawe akwiringiye Imana ngimuhemukire nawayikoreye wakozwe n'isoni nawakwiringiye Imana ngimuhemukire nawayikoreye wakozwe n'isoni. Imana ikwita izina muri iki gitondo mu izina rya God Yesu. is gonna giving you a new name. Imana iguha izina risha. May God give you a new name. Amarira ya Sana yavuyemo Isaka, amarira ya Sara yavuyemo Yosefu ari mu ngoyi yabaye igikomangoma, awakwiringiye Imana Imuhemukire. nawayikoreye wakozwe n'isoni nawe nawakwiringiye Imana ntimuhemukire, nawayikoreye wakozwe n'isoni. haleluya. Umva, Yosefu Joseph, wari mu nzu y'imbohe, he was in a jail. Imana imuhindurira amateka, God changed his history. imuhindurira izina. God changed his name. Niho aha twasomye, That's where we are thinking. tuvuge amen. Amen. Bamwita izina rivuga ngo Safunatipeneya. He has Safunatipeneya bifite icyo bisobanura mu buryo kwa Faraho bise Yosefu iryo zina ry'abanyagiputa mu kirimi cy'abanyagiputa, amaze gusobanurira Faraho inzozi yari yarose, inka 7 zinanutse z'umwako n'inka 7 zibyibushye. Ibyamutangaje byari binyuranyo nuko yabonye inka zinanutse zimira izibyibushye, biramutangaza. Bahamagaza Yosefu mu makuru magufiya. Yosefu araza asobanurira Faraho inzozi, aramubwira ngo imyaka 7 iraje y'uburumbuke, izo ni za nka zibyibushye 7. Nyuma yabwo haje indi myaka 7 yo kurumbya, inzara izatera. Abona rero ibihe 7 bimize bya bihe 7, bya bihe bigeze guhagamo babejeje biribagirana. Aramubwira rero ngo hagomba gutegurwa umuntu wuzuye ubwenge, akamenya ukuntu ahunika muri kiriya gihe inzara ntizica abaturage. Faraho aravuga ngo ninde uwo muntu, twamukura he, twamubona he? Baravuga bati nta wundi ni wowe Safuna, izina rigoye, bamwita Safunatipeneya, bisobanurwa ngo Imana iravuze iti ye ni muzima, nicyo bisobanura. Icyaka rikavuga ngo niyo nyiri bubasha, ni nayo nyiri bumenyi bwose. Safunatipeneya bivuga iki? Bivuga ko Imana ariyo nyiri bumenyi. Imana yishuriye Yosefu, niwe tugomba gushiraho amateka arahinduka. you know the dream that Pharaoh dreamed, how Joseph interpreted. Now, Joseph had a new name, Satenefatia, if I can say. Let me just conclude. Ubushize niyo twagarukiye izina risha. Ntabwo Imana ishobora gukora n'umuntu itaramwita izina risha, ntibibaho. Reba umugabo witwa Gideon, ise Yoasi yamwise izina ryitwa Yerubali. Umunsi yasenye igicaniro cya Bayali,
aragisenya, afata imfizi ntoya yari mu zase, afata n'imfizi y'imyaka 7, aragenda arabitemagura ngo yubaka igicaniro, asenya igicaniro cya Bayali. Bukeye mu gitondo abaturage basanga igicaniro cyasenywe, barihuta cyane bajya kumurega kuri se. Ise yo wase arababwira ati se mujye kurega wasenye igicaniro cya Bayali cyangwa se ni ikindi mushaka? Arababwira ngo nimba ari Imana basenye igicaniro nimuyireke yiburanire. Niyo mpamvu yise Gideyoni amwita Yerubali. Bivuga ngo Gideyoni yarahawe faveri yo gukorana n'Imana. Ntabwo Imana igikorana natwe, ntabwo dushobora gukorera Imana itaratwita amazina. Impamvu mbona tutarabasha gukorera Imana nuko Imana itarakwita izina, kandi ngo iratuzi no mu mazina yacu. You know, before Gideon destroyed the altar of Abal, has been given a new name called Jeroboam. Yerubali bisobanura ngo Imana niyiburanira nimba ari Imana. Yaravuze ati muriko muraburanira Imana y'ikirwamana, mwahiretse ikiburanira. Bayali si Imana, nimuyite Imana, nimuyireke yiburanire, niko yababwiye. Aravuga ati rero uburanira Bayali apfe ahubwo ari wo wicwa, muyireke yonyine yiburanire. Yita umuhungu we ngo ni Yerubali. Bivuga iki? Bivuga ngo Imana yiburanira. Yashaka kubabwira ngo hari Imana nyamana ijya yiburanira, mureke Bayali yiburanire. Niba ari Imana nyamana iratsinda, uwasenye igicaniro cye iramwica. Ariko yarashatse kubabwira ubusobanuro bwa Bibiliya, avuga ngo yarashatse kubereka ko hari Imana nyamana igituburanira. What he just want to mention here, he said, let every side of God, if it's your gods, let him defend himself, and our God is able to defend himself. This word the meaning. Abacamanza igice cya 6:32 hasanga ayo magambo. If you read in church, you will find umunsi Dawudi, the day David yabyaranaga na muka Uriya, babyarana umwana w'umuhungu bamwita Salomo. Umunsi Salomo yavutse, Imana yohereje Natani imwohereza kujya kwita Salomo izina, amwita ngo ni Yedediya. Yedediya byari bivuga ngo bisobanura ukundwa n'Uwiteka. Niryo zina Imana yohereje Natani kujya kwita Salomo munsi yavuka, kuko Salomo yari afite amateka muzi ibyo yakoze. Yari umwana wa kabiri ku mudamu wa Dawudi yabyaranye na muka Uriya. Umwa mbere yarapfuye, Salomo yari umwana wa kabiri. Imana yohereza Natani kujya kumwita izina risha kugira ngo akomeze amasezerano Imana yari yaravuganye na Dawudi. Rero Imana ijya gukorana natwe, muzi ibyo Salomo yakoze. Iyi Imana ijya gukorana natwe itwita amazina, imwita Yedediya. Bisobanurwa ngo Imana Imana ikunda. Bivuga ngo ukundwa n'Uwiteka. Bivuga ngo uyu mwana akunzwe n'Uwiteka, afite amateka adasanzwe. Yedediya. If you go in the history of Saul, before being used by God, had a new name known Yedediya. He was the second. He was the son from the concubine, second wife. Let me just end by here. May God give you a new name. God named Abraham another new name. God named Jacob a new name. God named Jacob a new name. Saul. God named Saul a new name. He is still the same God. Never changed. He is still the same God who knew us. He knew what you are going. He knows what you are going. He named you a name compact with your calling. May God give us a new name. May you muri Musanze tugira amazina mashya, mu miryango yacu tugira amazina mashya, so that we can have a new name in our family. Tugira amazina mashya. We have a new name in every life. Hallelujah. Hallelujah. Kadusenge. Let's pray. Imana ikwita izina rishya. Given a new name. Hari icyo Imana yavuganye nawe. There is something God spoke with us. Imana izi aho ugeze. God knows where you are. Imana izi icyo dukeneye.
God knows what you want. Imana izi icyo twifuza kugeraho. God knows what you desire to do. Izi n'amazina twitwa uyu munsi. And knows the name we are Izi called n'amazina today. tuzitwa ejo. And knows the name we will be called tomorrow. Dukeneye amazina bwite y'Imana itwita. We just want the name from God. Ibihe byatwise amazina. Maybe time named us. Amateka yatwise amazina. The history named us name. Hari n'ay'ababyeyi batwise. Even our parents named us a name. Ariko Imana iduhindurira amazina. But may God change our name. Imana iguha izina risha. May God give you a new name. Yanditse mu gitabo cy'ubugingo. And written in a good book of life. A book of life. Zamura ikiganza cyawe dusenga. Raise your hand so that we can pray. Imana ishobora byose. Father Almighty, Imana nziza. good God, Imana akorana natwe. God, you walk with us. Twita amazina. Name, new name. Dukeneye amazina mashya. We want a new name, Father. Dukeneye amazina mashya. We want a new name. Dukeneye imbaraga zihindura ubuzima. We want to be transformed in our Dukeneye life. imbaraga zitwika. We want a power that can destroy the history. Mu izina rya Yesu. In Jesus' name. Mana uhindura ubuzima bwacu. Father, transform our life. Dukeneye amazina mashya Mana. We want to have a new name. Dukeneye imbaraga nshya. We want a strength, a new strength. Dukeneye icyerekezo gishya. We want a new vision. Dukeneye ubuzima bushya. We want new life. Uri Imana itanga. You are God who Uri gives. Imana irekura. You are God who Imana commands. yuzuza. Fulfill. Umugambi wawe Mana. Fulfill your calling. Turagukeneye Papa. We want you, Father. Dukeneye guhindurirwa We amazina. want you, God. Mana uri igisubizo. You are faithful. Ugira neza Mana. You are good. You are good. Uri igisubizo. You are answer to us. Uhindura amazina. Change the history and destroy what is not worthy. The power of sorcerers and witchcraft. The power of sorcerers. Destroy everything. Niwe Mana yumva. Niwe Mana ikora. Mana wadusezeranije. God, do with us. Mana ujya uvuga ugakora. You are God who Mana works. utajya ugarukiraho. Aya manywa y'uyu munsi dukeneye imbaraga zihindura. Dukeneye imbaraga zubaka. Dukeneye imbaraga zirema gushya. Izina risha. Izina ryawe dukeneye. Mu izina rya Kristo. Hallelujah. Hallelujah. Mana yo kwizerwa. Father, faithful God. Amfitiye Jinshi mukiganza ciwe harimo ibyiza gusa bineze z'umutima amfitiye byinshi mu kiganza ciwe harimo ibyiza gusa bineze z'umutima. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Wamuvua maraso niwo wanyishije burundu ngana. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Wamuvua maraso niwo wanyishije burundu ngana wawe. Kansengera isengesho rigufi dukubite imyuka mibi yirirwa iduhiga ishaka kutatuma tugera ku byo Imana yifuza kutugeraho. Imana icyo yasezeranye ni Imana itajya inanirwa, ni Imana itagira ubwoba. Ibyo yagusezeranije no kubikora izabikora.
Allow me to pray this prayer so that to hit evil spirit. Evil spirit. senge kubwo kwizera ijambo ry'Imana. Ubutumwa bwiza bwa Yohana iravuga ngo ni ukuri icyo muzakora namwe muzagikora ndetse muzakora ikirenzeho. Hepfo akavuga ngo icyo muzasaba cyose mu izina ryanjye nzagikora. Tugiye gucogoza imigambi y'abadayimoni 1 minute, hanyuma tubohoke kandi Imana itugezeho twifuza. Imana igusingirize ibyo wifuza gusingira. Mu materaniro hari ibyo twakira kubw'imbaraga z'Imana. Niba Imana idufite umugambi mwiza, irifuza ko tugera heza. Imana yifuza ko dutera intambwe, yifuza ko tugera ku byiza. Ntabwo Imana irigera idutekereza ibibaho. Niba ibi bitugeraho, Imana irabizi, ibihinduramo ibyiza kubera imbaraga zayo. Data mu izina rya Yesu, kubw'imbaraga zisumba byose, Imana y'amaboko arutaye abantu, Imana y'imirimo itangaje, Imana y'imbaraga zihindura, Imana ituvana aho twadindiriye Satani yatudindirije. Mu izina rya Yesu, imbaraga z'umwijima, imbaraga z'inyatsi, imbaraga z'amapfumu, imbaraga z'abadayimoni zikora mu buryo butandukanye, turatura guprogresa, turatura gutera imbere, turatura kwigira imbere, turatura gusingira, turatura kugera mu migisha, turatura kwakira. Mu izina rya Yesu, Mana ushobora byose, ndakuraho imivumo yose, ndakuraho inzitizi zose, ndakuraho byose imitongerano yose, ndakuraho imigambi y'umwijima, ndakuraho intambara zose. Mu izina rya Yesu, Mana usubiza. Data uri igisubizo kandi uri imbaraga, ujye ubasha kutumenya kuko ntawe uduhaza. Mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Dukomere Imana amashyi. Let's go up to the Lord. Turashoje. We are about to end. Ndagira ngo basabe ikintu kimwe I just want to request you one thing cyangwa bibiri or two. Murabizi ko